mwese muneza guhitamo gukurikira TV One ikaze umwanya tubagezaho amakuru agezweho ku buryo burambuye n'amakuru yibanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Ubuyobozi bw'ingabo z'u Rwanda bwatangaje ko kwinjiza mu gisirikare umutwe w'inkeragutabara zitabazwa aho biri ngombwa ngo bigamije kurushaho kongerera ubushobozi igisirikare cy'u Rwanda ko ntaho bihuriye n'ibibazo by'umutekano muke biri mu karere. Naho mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Bugesera hari abaturage binubira umwanzuro wafashwe n'umuyobozi w'umudugudu batuyemo wo kuraza irondo abagore badafite abagabo cyane cyane abapfakazi badafite ubushobozi bwo gutanga umusanzu w'umutekano. Naho mu murenge wa Mudende ho mu karere ka Rubavu hari abahinzi b'ibitunguru ndetse na karoti bataka igihombo bari guterwa no kubura isoko ry'umusaruro wabo ku buryo ngo hari n'abavuga ko ubu karoti ziri kugaburirwa amatungo kubera kubura abazigura. Hanze y'u Rwanda ho muri Congo Kinshasa imirwano hagati y'inyeshyamba za M23 n'insoresore ziyise Wazalendo muri Kivu y'Amajyaruguru yabaye ku munsi wo ku wa kane yahitanye abantu 16 nk'uko inzego z'ubuyobozi muri icyo gihugu zabitangaje. Aha! Abantu bakubwira ko hari ibyo udashoboye nagira ngo mubwire ko byose birashoboka. Yumvise kakashwe kakubwira kati irekure! Alo, metanine! Inka zarembye pe! Hari abakeka ko kuba bari kure business zihagarara. Irahebeba! Urifuza kuruhuka uguwe neza hamwe n'abawe? Irekure! Ha! Ngo bagutera isoni? Ahubwo! Gahunda za ufite uyu munsi ni zihe? Irekure! Na bando zose za MTN kuri 4G. Kanda subscribe. Duhurire online. Nongeye kubaha ikaze nanone umwanya tubagezaho amakuru ku buryo burambuye uko twayabateguriye. Nge tujye kubana muri aya makuru ya TV One. Nge ndi Peace Agahozo. Tuhere kwivuga ko mu gihe hari abinubira abanyamadini biyita abahanuzi bahanurira abantu bavuga ko ngo bavuganye n'Imana rimwe na rimwe ubuhanuzi bwabo bugateza ingaruka. Perezida Paul Kagame aravuga ko ngo ibi byo kwiyita abahanuzi bidakwiye ko ngo ibi ari ugushuka ndetse no kuyobya abantu. Kamere ndi ku Mana adufite inkuru ku buryo burambuye. Abiyita abahanuzi bumvikana henshi bashamikiye ku madini bitwaje Bibiliya bavuga ko ari ijambo ry'Imana. Gusa mu maso y'abaturage benshi banenga imihanurire kuko ngo abiyita abahanuzi bihisha inyuma y'ubwambuzi aho bamwe ngo babanza kumenya ibibazo byawe rwihishwa maze bakaza babeshya ko beretswe. Ahari nk'umuntu ubuze ikibazo cyawe yamara kumva kizi akaza akakubwira ngo yabyeretswe kandi ari kubeshya. Umuntu waje hari wacisagasha arazinduka mu gitondo cya kare kare tukiryamye mu masaha 10 z'ijoro. Kwa kundi umuntu abyuka nakenda k'imbere cyangwa agakabutura tuwe ntaguhanurira ariko haje umusore wambaye izi shakete zihanagurwa amubwira ngo wo ugiye kugura imodoka. Magingo naya ngaya nta abe ni garaji ahubwo inzu iri ku isoko. Ibi rero ngo bikanagira ingaruka kuko imihanurire akenshi ibera mu ruhame kandi ubuhanuzi butari bwiza kandi butagakwiye kumvwa na bose ndetse ngo hakabaho n'abateranya imiryango kubera ubuhanuzi bw'ibinyoma bw'abitwaza Bibiliya bita ijambo ry'Imana. Cyabaye business hari abikora mu rwego rw'akazi akabakiriya rugo niba rurimo amafaranga ngomba kugirana kugira ngo uriya mugabo mukuru w'amafaranga avuga ko uriya mugore atari uwe. Rero uwo nguwo ushobora kuza hano mu rugamba muri rusange agatangira ati we runaka warasambanye ihana Imana ikugirire neza ibyo ntago ari ibintu. Tuvuge n'abana nk'aba ngaba basanze bambwira ngo njye nasambanye. Mu muhanda ni ntambuka cyangwa bakagenda bagahura n'umwana wanjye bazambwira nyoko ni umusambanye. Si uguhanurira abantu ku giti cyabo gusa kuko hari n'ababinyuza ku mbuga nkoranyambaga nko ku miyoboro ya YouTube hari abahanura ibizaba ku gihugu nyamara kandi bikarangira bitabaye imyaka igashira indi gataha bigafatwa nko gukura abantu imitima gusa. Narasohotse hanze ndasenga nsengera igihugu cy'u Rwanda igihugu cyacu ndimo nsenga ndangije ngiye kubona mbona indege nyinshi ziraje sinyanyagiza amasasu ibibombe mu gihugu cy'u Rwanda biranyanyagira nongera kubona mbona hazi izindi ndege mbona ziri kugenda zireba ahantu hari amazu y'ama etage zigenda zitamwe ibibombe ngwe ibibombe ngiye kubona mbona imyotsi
iracumbetse muri ayo mahitaje mbona iri ari kugenda senyagurika imyotsi icumbetse kuri iki cy'ubuhanuzi umukuru w'igihugu perezida Paul Kagame avuga ko ibi byabita abahanuzi bidakwiye ko nta bimenyetso bagenderaho usibye kubeshya abantu gusa hari mu muhango wo kurahiza abadepite baheruka gutorwa uhuye n'umuntu aravuga ngo urareba ninjoro nari ku musozi kanaka nabonekiwe nahuye n'Imana navuganye nayo waba ugahura n'undi akakubwira nawe ukundi Imana ibyo yamubwiye wahura n'undi ni umuhanuzi arahanura ibizabejo kuri kanaka no kuri kanaka mbere na mbere jyewe mpuye na ukambwira ibyo nabanza kukubaza niba utari umusazi ugomba kuba uri umusazi niho nahera icya kabiri na gusaba ubuhamya evidence bingi uvuga yuko arayihuye n'Imana ibyo yagutumye cyangwa yakuntumyeho nyereka gihamya njye gushuka abantu mukaba kabahanurira wabanje kwihanurira se wowe urajye bajya kuhanurira abandi bantu ngo babwire ngo bazaba batya baza wewe wabanje ukamenya ibyo uzaba wowe urahuri uri cyo ricyo ntazi urajya gushuka abantu ngo biragenda bikajya no muri politique nko kuyobya abantu bakajya mu bwonko bwawe bakaguhindura uko ugomba gutekereza uko ugomba gukora buri kintu abahanura bita ko bavuganye n'Imana hari abasanga ngo bishobora gutera ikindi kibazo cyo gutuma abantu bitakariza icyizere bitewe n'uko ubwinshi muri ubu buhanuzi ngo buza buvuga ibibi bizaba ibyago n'ibindi bikuri imitima abo bahanurira Kamire Ndikumana TV1 arakoze cyane mugenzi wacu Kamire Ndikumana naho ubuyobozi bw'ingabo z'u Rwanda bwatangaje ko kwinjiza mu gisirikare umutwe w'inkeragutabara zitabazwaho biri ngombwa ngo bigamije kurushaho kongerera ubushobozi igisirikare cy'u Rwanda ko ntaho bihuriye n'ibibazo by'umutekano muke biri mu karere Jean Baptiste Nkurunziza yaduteguriye inkuru ku buryo burambuye Mu kiganiro n'itangazamakuru kuri uyu wa gatanu tariki ya 16 ukwezi kwa 8/2024 nibwo ubuyobozi bw'ingabo z'u Rwanda bwasobanuraga gahunda yo kwinjiza mu gisirikare ingabo zitabazwaho biri ngombwa zizaba zibarizwa mu mutwe w'inkeragutabara ni ingabo zizajya zihabwa imyitozo ya gisirikare mu gihe cy'amezi atandatu ndetse bakanakora imirimo ya gisirikare mu gihe cy'umwaka ubundi bagasubira mu buzima busanzwe bakajya bitabazwa mu ngabo z'u Rwanda aho bibaye ngombwa bagaragaje ko inkeragutabara zizaba ziri mu byiciro bitatu harimo bitabazwa mu bikorwa bya gisirikare abarangije cyangwa bashesha amasezerano yabagengaga mu mwuga wa gisirikare hakaba n'inkera gutabara zigizwe n'abafite ubumenyi bwihariye bukenerwa mu ngabo z'u Rwanda Colonel Lambert Sendegeya umuyobozi ushinzwe abakozi mu ngabo z'u Rwanda yavuze ko yari gahunda yo gufasha abantu bari mu buzima busanzwe kunganira igisirikare mu kurinda ubusugire bw'igihugu bidasabye ko bakora izi nshingano mu buryo buhoraho mu buryo buhuriweho butuma abantu bari mu buzima busanzwe bahamagarwa kugira ngo bunganire abasirikare igihugu mu kurinda ubusugire bw'igihugu abakenewe muri iki gikorwa ni urubyiruko ruri hagati y'imyaka 18-25 y'amavuko barangije amashuri atandatu yisumbuye umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda Brigadier General Ronald Rwivanga yasobanuye ko ikigamijwe ari ukongerera ubushobozi igisirikare cy'u Rwanda ntaho bihuriye n'ibibazo by'umutekano mu cyuri mu karere ni ukugira ngo professionalizing igisirikare naho force turayifite kandi ni tayari cyane kurinda ubusugire bw'igihugu nta regional dynamics inaho zihuriye ni recruitment hari advantage nyinshi cyane zo kuba reservist ushobora gukora akazi kawe gasanzwe ariko igihe tugukeneye kwinjira mu gisirikare nk'umusirikare usanzwe hari abantu benshi banga no kwinjira mu gisirikare kubera ko bumva nk'aho bafunzwe kino nanababwira atyo nk'abari hanze y'igihugu iyo opening yaratanze kugira ngo nabo babone opportunity yo kuba bakwinjira mu gisirikare kubafite ubumenyi bwihariye bifuza kwinjira mu ngabo z'inkeragutabara Brigadier General Ronald Rwivanga yavuze ko azajya habaho umwihariko strategic reservist ni abantu bafite ubumenyi bwihariye nk'abaganga bamaze igihe bakora tukaba twabinjiza mu gisirikare bagakora imyitozo
itameze nka yindi ya operation reserve ushobora kumwigisha kurasa no kwirinda bisanzwe twarangiza tukamuha akazi. The same with engineers. Engineers n'abandi bafite ubumenyi bwihariye. Drone operator rero ufite imyaka 40 tuzagufata, ariko nitwe tugena ubwo bumenyi bwihariye. Nta kibazo cyavutse gituma dushakisha abantu nk'abo, ahubwo ni ukugira ngo dukemure ikibazo cy'abagihari cya specialist. Brigadier General Ronald Rwivanga yagaragaje kandi ko mu gihe inkeragutabara zizaba ziri mu mirimo ya gisirikare zizajya zigengwa n'amategeko agenga ingabo z'u Rwanda, naho mu gihe bari mu buzima busanzwe bakagendera ku mategeko agenga abasivili. Iby'amafaranga ukoze ngo wumve kuri buze mu gisirikare n'abari twagikira u Rwanda, ariko nukora icyaha cyagiye uba wagarutse mu ngabo uri mu maboko yawe, uzaba ugengwa n'amategeko ya gisirikare. So byumvikane, niyo waba wakoresheje intwaro, ariko ngira ngo n'umuntu usanzwe iyo ukoresheje intwaro hari aho bakujyana. Uyu mutwe w'ingabo z'inkeragutabara zije ziyongera ku yindi mitwe igize ingabo z'u Rwanda, harimo abasirikare barwanira ku butaka, ingabo zirwanira mu kirere n'umutwe w'ingabo zishinzwe ubuzima. Kuri ubu rubyiruko ruri hagati y'imyaka 18 na 25 rwifuza kwinjira mu ngabo z'u Rwanda mu nkeragutabara rukaba rwaratangiye kwakirwa, hakazakurikiraho gutoranya abazajya mu myitozo ya gisirikare mu kigo cya Gabiro mu karere ka Gatsibo. Jean Baptiste Nkurunziza, TV1. Amakuru ya TV1 twerekeje mu ntara y'Iburasirazuba mu murenge wa Nyarugenge ho mu karere ka Bugesera. Hari abaturage binubira umwanzuro wafashwe n'umuyobozi w'umudugudu batuyemo wo kurazi ronda abagore badafite abagabo, cyane cyane abapfakazi badafite ubushobozi bwo gutanga umusanzu w'umutekano. Dieudonne Nshimiyimana adufite inkuru ku buryo burambuye. Abatuye mu mudugudu wa Rugero mu kagari ka Rugando mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Bugesera baravuga ko byamenyerewe ko umugore udafite umugabo cyangwa ngo bafite undi muntu warari rondo mu kimbo cye akaba atanabona amafaranga 1500 y'umusanzu w'umutekano ngo abagomba kurirara. Bararirara rwose buri gihe, dore n'uyu ararirara. Hari abadamu n'umukecuru nange arambye rero ndu musaza ariko ararirara. Urara irondo kw'abagore abantu badafite ubushobozi badafite n'abagabo kandi akaba adafite amafaranga 1500 agomba kurara irondo. Turavuga tuti byibura mutworohereze igihugu kugicungira umutekano nibyo, ariko twabushobozi twabona amafaranga 500 tuzajya tuyatanga ntawe uduhasa, ariko mutwemerere tubonayo dutange amafaranga y'umutekano ariko 500. Umudugudu wacu aravuga tumva mwabyanga mwabyemera, ibyo ntitubyemere rwose. Ni icyatanu wabara umuryango ufite witaho kwita ku rugo uri umubyeyi w'umugore wenyine, ibyo ukabona n'imbogamizi. Aba babyeyi bavuga ko kurara irondo bamwe basize abana mu ngo abandi babahitsi atari amahitamo cyangwa ubushake, ngo babikora by'amaburakindi. Ndara irondo rwose ni nk'aho hari igihe hari mbayobora, tukageza mu gitondo tugenda tuzenguruka tukagaruka tukaza nk'aha tukicara kwambara ipantaro dore n'urugero ngiye ndayambara nkafata inkoni nkafata igitenge nkafata n'irikote ryanjye nkakubitama n'ingofero tukajya ku mutekano tukajya saa 11 urabona rigiye dukingisha utubari abantu baba bari kunywa mu tubari tukajya gukingisha. Rero hari igihe usanga abasinzi bamenetse bakabahataba abagore bo nuko bakubita nta bagore mu kazi. Abadamu ni benshi barari rondo hano, abapfakazi cyane, mbese abantu mbese babakene niho barari rondo. Harimo abafite impinja basiga abana mu nzu, wenda nk'ufite urinja akaruheka bakagenda. Hari abaturage banenga kuba wabona umubyeyi yaraye ijuru ngo ari ku irondo hari ingo zirimo abagabo basinziriye, ndetse bamwe mu bagabo bo muri uyu mudugudu bagahamya ko atari uko kuryarira byabananiye, ahubwo ngo ni iteka ryaciwe na mudugudu bwe ariko basanga ritakagumyeho. Urabona abadamu ni abantu bagira ubwoba, nanjye mfite ubushobozi nkavuga ngo ngiye kubakanga bose bakwirukira rimwe. Ubwo rero gufata umuntu w'umudamu ahetse umwana ukamushyira ngo genda ujye kurara ku irondo ntabwo ari ibintu byiza. Aba bagore bagomba kuva ku irondo kuko turi abagabo, tugomba kurirara, nta mugore wemerewe kurara irondo. Natwe ko turi abagabo tukaba twihagije, ntitwafata umwanzuro nk'umudugudu twabonye twabagabo tugiye kurara irondo, ariko bari ababyeyi nabo bagire bate baryame. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugenge Kazunga Innocent ntiyemeranywa n'amakuru abaturage batanga, ariko ngo byaba bihabanye n'amabwiriza agenga imikorere y'irondo gakondo. Irondo gakondo rero amabwiriza arasobanutse, aho iyo udashoboye kurara irondo usabwa 1500. Ibindi bijyanye no kuba ari abagore b'abapfakazi barara irondo, icyo cyo cyatekerezwa kwacyo. Cyatekerezwaho iki?
ntabwo cyari kizwi ku rwego rw'umurenge ndanatekereza ko bidahuye n'ukuri kuko umudugudu udatuwe n'abapfakazi gusa haba rero numva kuri icyo twaza gisuzuma ku makuru umwe muduhaye tukavugana no mudugudu kuko haba harimo ukuri gutandukanye n'uko bababwiye mu itangazamakuru usibye kuba abatuye umudugudu babona ikibazo mu kuba ababyeyi bajya ibihe n'abagabo mu kurara irondo bamwe banahitse abana banagira impungenge ko hari ikiba gishobora guhungabanya umutekano wabo ubwabo kuko ngo barirara nta n'ibikoresho nkenerwa habe n'itoroshi bafite ikindi ngo banimwe nimero bahamagara mu gihe baba bahuye n'abirantega bari mu kazi igituma hari abafashe izi nshingano nk'igihano umudugudu bwe yahaye aba babyeyi noneho tuba dufite impungenge abavuga ngo abagore banyimye amafaranga bakigira ibyigenge bondaje mpangane na irondo ryanyu nuko rigenzura paka imbehira dukubita ko dufite umubyeyi twitaho uyu ibi bintu musaza arabizi ko ababyeyi bo muri rugero muri rugando twapfuye bikagera kuri uru rwego Dieudonné Nshimiyimana TV1 arakoze cyane mugenzi wacu Dieudonné Nshimiyimana mu murenge wa Mudende ho mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba twerekeje hari abahinzi b'ibitunguru na karoti bataka igihombo bari guterwa no kubura isoko ry'umusaruro wabo ku buryo hari n'abavuga ko ngo ubu karoti ziri kugaburirwa amatungo kubera kubura abazigura Peter Clefanize Imana arabitugezaho ku buryo burambuye Abagaragaza ikibazo cyo kubura isoko ry'umusaruro w'ibitunguru icyarimwe na karoti n'abahinzi TV na Radio 1 bisanze mu kagari ka Rungu mu murenge wa Mudende mu karere ka Rubavu Byareze cyane Hanyuma kutabigurisha amasoko yarabuze Wewe mana ibitunguru byarahombye isoko ryarabuze nta mafaranga Imvura igwe leta bibona Ubuntu kwari zuba riri kuva muri mvurigwe itucabaye gutacara naze Kugeza ubwo TV na Radio 1 byavuganaga n'aba bahinzi bavugaga ko babuze isoko bashobora kujyanaho umusaruro wabo w'ibitunguru ni ikibazo kandi basangiye n'abahinzi ba karoti aha mu kagari ka Rungu mu murenge wa Mudende nabo bavuga ko babuze isoko bashobora kujyanaho karoti zabo zikagurwa hari n'aberuye babwira TV na Radio 1 uko ubu karoti bari kuzigaburira amatungo rwaguraga ibihumbi ijana umufuka w'ikaroti none abona kugeze kuri 12 hari 15 20 igihombo nuko babuze abaguzi zikaba zigiye kuribwa amatungo gakazi inga n'intama zira yakundaga inka n'intama biri kurya iki azu karoti kubera guhera mu mirima muri kuzigaburira inka none ko twabuze abaguzi aba baturage icyo bahurizaho nuko bashakirwa isoko ry'umusaruro wabo cyane ko hari bamwe bavuga ko batangiye kugira igihombo bitewe nuko ibitunguru na karoti bahinze byabuzi abaguzi nyamara kandi barabihinze bamwe banafashe inguzanyo muri banki ibitunguru twadusanzwe tubihinga bikagira amafaranga ariko ubu ngubu ibitunguru byarase ureba twaguje mu mabanki kurata n'ukugira gute Kurata nuko buri soko byaheze mu mirimo. Eh muno byaraduhombeje. Ibiki byabahombeje? Ibitunguru. Byagenze gute? Kwabuye mu mbaho nyine none amafaranga turikuyabura. Hee, nose niko bira ko byaheze mu mirimo. Meya Murindwa Prosperi uyobora karere ka Rubavu avuga ko ubu batangiye umushinga wo kujya bahunika umusaruro w'ibitunguru uboneka aha mu karere ka Rubavu. Ukanashakirwa isoko hakaba hagiye kubakwa ubuhunikiro mu murenge wa Kanzinze n'ubundi mu karere ka Rubavu bikazatanga igisubizo kiramye kuri abahinzi ba karoti n'ibitunguru. Cyane ko bazajya bihunika ubundi bagashakirwa amasoko badahenzwe mu buryo burambye cyakora hari gutegurwa umushinga gufatanye na NAEB n'abandi bafatanye ibikorwa barimo koyika kuzubaka uruganda niba nabyita nk'ubwanikiro bw'ibitunguru kugira ngo bijye bibikwa igihe kirekire igihe isoko igihe ibiciro byaguye igihe umusoro wabaye mwinshi nibura umusaruro umwe tuwufate tuwutunganyirize muri ubwo muri iyo facility noneho ibiciro byongere bisubire kuri gahunda nziza aba bahinzi b'ibitunguru bavuga ko ubwo babihingaga babihinze bahinzwe kuko umurama wabyo wagurwaga amafaranga y'u Rwanda 300,000 none umufuka ujyamo ibiro 100 by'ibitunguru ubu ngubu kuri no kugura 30,000 nyamara mu bihe bisanzwe iyo babaga babonye isoko uyu mufuka waguraga amafaranga y'u Rwanda 120,000 abo imbuga dufite imvura iguye ni byinshi birimo mu byanaze byahita bibora izo mu mwe dufite turifuza ko madukore ubuvugizi tukabona isoko noneho
ibi byeze bikagenda bikava mu musambu bakagera wone ko batwongerera wenda amasoko wenda hari aho zaje wenda akabara amasoko wenda gahagije bakavuga ko kubura isoko ry'umusaruro wabo n'ibiciro bikagabanuka ari kimwe mu bikomeje kubatera igihombo. Peter Crevanize Yimana, TV One Irubavu. Makuru TV One mukomeje gukurikira abakorera n'abaturiye centre ya Bitsibo mu mirenge ya Bukure ndetse na Rwamiko mu karere ka Gicumbi baravuga ko ngo bazengerejwe n'ubwambuzi bumaze iminsi bwibasira uwari we wese baketseho kugira amafaranga. Savio Kwizera arabitugezaho ku buryo burambuye. Isantire ya Bitsibo ni santire ubona ko igenda itera imbere igahuza imirenge ibiri ariyo Bukure na Rwamiko yo mu karere ka Gicumbi. Muri iyi santire ngo umuntu wese uketsweho ifaranga abari mu byago byo kwamburwa kuko ngo abajura bamaze kuba benshi bategera abantu mu nzira bakabambura utwo bafite by'umwihariko amafaranga. Ukuvuga ngo ibisambo umucuruzi ucuruza iyo atashye mwambura mu nzira akamutema n'imihoro. Uva umuntu acuruza bamubara isaza gutahira bakamutegera mu nzira atashye. Cyane nk'abajenti bo. Bofite ibibazo kubaza kubira ngo amafaranga nzamutse mu n'abagabo batatu wa mbere aje arambira ngo nimuhe miti ndambira ati na miti umfite bahita baza baraniga umwe aturuka inyuma undi aturuka imbere bahura mu nzu bashaka gushikuza umwana kwa kagabaga n'ingafite ndataka cyane bafata amafaranga barayirukankana yose yari 175,000 na amafaranga 600,000 hashize iminsi bambura Oliver nawe yaratashye n'abantu bari kumwe baranabatema hari abambuzi bateye ubwoba nanjye naratashye nivira mu kazi nk'ibisanzwe ntaragera mu rugo baba bamfashe mu izosi bantura hasi bantwaye telefone ko umuntu nkorera hari haciyeho nk'iminsi nk'ine nayo bamaje kumwambura nanjye wenda bakekaga ko hari ayo naba nacyuye ariko nta nayo nari mfite njyewe ubwanjye naratashye ngiye nsanga umuntu yanegeye mu muryango nifite ibaga yanjye barayijyana yarimo amafaranga yarangiye rero bamfashe n'ubundi banigagura amafaranga barayajyana inaha hari abahari abajura bateye ubwoba. Ubwambuzi bukorwa abaturage bahamya ko butari busanzwe kuko ngo abajura baba bipfutse mu maso ku buryo bigorana kubamenya abaturage bakavuga ko ari bishya gusa ko bimaze gufata indi ntera ngo tubatse gukizima nuko gusa batwambura bambara masike ku buryo utashaka kumumenya ariko yibwe yarimo kugenda bitewe n'umuntu n'ubundi mubana muri karitsiye uhita umenya uwo ari we. Urabona abamuntu abayambaye uko mubona ku manywa noneho nyinzira ukabona yahinduye isura mu maso afata agatambaro mu maso agahita yizirikamo agasiga agahita aca hano mo hagati bakareba bano bacuruzi bakorera nk'hano Bitsibo barangiza bakabafata mu mayira bari butahiremo bakazana umuhoro bagahita bagutega bakagutema cyangwa se ugahita ubahereza udufaranga ufite nubwo byabaga ari ubujura busanzwe umuntu akagenda kwiba bisanzwe ariko ibintu byo gushikuza abantu amafaranga bije vuba. Ku ruhande rw'abacuruzi bavuga ko bigihomba ari cyose kubera ko amasaha bagacuruje baba batashye batinya ko baza gutangirwa mu nzira bakamburwa uretse n'ibyo no mu rugo bahora n'ubwoba ko abo bambuzi bazabasangamo. Ntabwo watinyuka gutaha wenyine bakwica nimba ucuruza guhera saa 12 nibwo tubona abakiriya none saa 12 urakinze uratashye none sibwo abakiriya uzabakora kugera n'uwiteka nawe wundi rwose nabikomeye cyane birakomeye umuntu asigaye akora ku buryo saa 11 aba yatashye akagera mu rugo kandi ubwo yigeze mu rugo ufite ubwoba bati ni bahandi nibansanga no mu rugo bashobora kugenda bakankubiza bakankurikirana. Abagera kuri 12 bakora ubwambuzi nibo bamaze gutabwa muri yombi muri iyo mirenge uko ari ibiri ndetse ngo kuva bafatwa bisa naho ubwambuzi bwakendereye iperereza rikaba rigikomeje nk'uko bigaruka na Hitimana Jean de Dieu umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bukure. Nibyo hari igihe higeze gutera abantu bambura abantu ku buryo butunguranye nijoro batashye ariko kugira ngo twakoze operation ku bakekwa tumaze gufata abantu bagera kuri 12 akaba twakora operasiyo tugafata bamwe mu bakekwa ntabwo biheruka kandi n'ubu ngubu twakajije umutekano duharamo dukoramo n'amarondo tugafatanyije na polisi n'inzego zose aho baboneye ko turimo tugenda dufata abakekwa ntagira ngo ntabwo bagihari. Mu busanzwe nk'uko biri mu ngingo y'168 mu itegeko rigenga ibyaha n'ibihano muri rusange ubujura bukoresheje ikiboko cyangwa ibikangisho bihanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 3 gusa iki gihano kikaba gishobora kwiyongera. Savio Kwizera TV One.
arakoze cyane Savio Kwizera naho abahinga mu kagari ka Gatega ho mu murenge wa Hindiro ni mu karere ka Ngororero babangamwe nuko ngo akarere kabatunguje kubaranduza imyaka irimo imyumbati n'ibijumba aho gakoresha amaterasi y'indinganire bityo bakaba bifuza ko mu gihe hari ibikorwa nk'ibi ngibi ubuyobozi bwajya bubateguza mbere. Daniel Dushimo Muremyi mu nkuru ku buryo burambuye. Aba baturage bo mu kagari ka Gatega mu murenge wa Hindiro mu karere ka Ngororero mbere na mbere bavuga ko bishimiye amaterasi y'indinganire kuko baza akamaro kayo, gusa icyo batishimiye bavuga ko batategujwe bigezo bateye imyaka itandukanye yiganjemo imyumbati n'ibijumba. Abakora amaterasi bakaba bari kubirandura bimwe bikira amateri. Iri ni iterambere murebe. Ubu ngubu mu minsi iraza tuzatungwa n'iki muri guturandurira imyaka imeze gutya? Yego turabyemeye, amatarasi turi kuyemera, ariko mwe kutwononera muduhe igihe turamaramo imyaka yacu muze muca amatarasi. Bari batubwiye ngo aha naho gutura, none bahageze aha amatarasi imyumbati yose narandaguye nansigaranye mu murimo. Turi kubivunagura tugashyira amatungo, ariko duhagarika mu tuyimbagura imyaka baza baterera hejuru. Amaterasi y'indinganire abakozi bari gutunganya mu kagari ka Gatega ko mu murenge wa Hindiro mu karere ka Ngororero hari na yari amaze imyaka irenga itatu bari gusubiramo. Abaturage bakavuga ko atari ubwa mbere bayasubiyemo, kandi uko baje kubasubiramo babategeka kurandura imyaka, ibi bakabona abibagusha mu gihombo. Ubu ngubu hani ni inshuro ya gatatu bahaciye, ni igiye kuba iya kane. Imyaka turi gutera bakaza bakarandura bagaterera hejuru. Amatarasi ntabwo tuyanze ni meza, ariko nibafata agasozi kamwe wenda bagace akandi gahinge, kakandi ni kamara kweza, wenda manone bimukire hahandi kakandi kazaba kari guhinga. Naho imyaka batangatanze hose barimo barasubira ahantu bari barakoze amatarasi barangiza imyaka. No, barimo barahombya leta natwe baturika batadusize. None se niba bari gusubira ahantu leta yari yaratanze amafaranga uwo rwiyemeza mirimo. Barifuza ko akarere ka Ngororero kareka imyaka yabo ikabanza ikera. Ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru ibi bintu bituguyeho. Nta kintu ibi bintu twigeze tubimenyaho, niyo mpamvu bimeze nk'aho ari isi yatuguyeho rwose. Ntabwo tukize. Ku ruhande rw'akarere ka Ngororero, Meya Nkusi Christophe mu butumwa yohereje TV na Radio 1 kuri telefoni ntavuga rumwe n'aba baturage. Ntabwo abaturage bo mu murenge wa Hindira kagari ka Gatega batunguwe n'amaterasi ndinganire ari kuhakorerwa, kuko mbere yuko igikorwa cyo gukora amaterasi gitangira abaturage basobanuriwe ibyiza byo gukora amaterasi ndinganire. Kubirebana n'abari bahinze mu materasi amazi yakoze binubira ko basabwe kurandura imyaka irimo, nabyo ntabyemera. Aratanga umurongo w'uko bikwiye gukorwa. Gihe ahagiye gukorerwa haba harimo imyaka yeze cyangwa imyaka itarera, aho imyaka yeze umuturage arayisarura yabitarera bakasimbuka hakazakorwa imyaka yavuyemo. Ntabwo abaturage basabwe kurandura imyaka kugira ngo amaterasi yakozwe yangiritse asubirwemo, ahari imyaka itarera irategerezwa hagakorwa imyaka yeze. Mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Ngororero ubuvuga ko nta muturage wategetswe kurandura imyaka iteze ngo akorwe amaterasi y'indinganire, TV na Radio 1 bihagera byasanze abaturage bagaragaza imyaka baranduye iteze, bakifuza ko mbere yo gukora amaterasi y'indinganire nibura bajya bateguzwa mbere y'umwaka. Daniel Dushimo Muremyi mu karere ka Ngororero. Kurekeza amakuru yacu mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Jari ho mu karere ka Gasabo hari uwitwa Uwase Rachel w'imyaka 42 uhaba ahataka ihohoterwa akomeje gukorerwa n'umukuru w'irondo ry'umudugudu wa Rwankuba, nyuma y'uko ngo yanze kumuha ruswa y'igitsina ngo ajye agira uruhare mu gukemuka kw'ibibazo bye. Erwa Isengwe yaganiriye nawe. Uwase Rachel w'imyaka 42 asanzwe yibana hakodesha mu mudugudu wa Rwankuba akagari ka Gateka mu murenge wa Jari mu karere ka Gasabo.
arataka gozwa ku nkeke n'uwitwa Pascal ukuri yirondo muri uwo mudugudu amuhora kwanga ko baryamana kugeza nubwo amuhungiye mu kandi gace mu buryo atateguye bikamuviramo kwibwa ibyari mu nzu ye byose magingaye no kubona icyo atekamo bikaba bitoroshye gahunda zo gufata ku ngufu gahunda zo gushaka kurisha imbaraga kuza mu rugo wanje kunteza akaduruvayo yari yabikoze yitwaje yuko aje yambaye n'imyenda y'akazi y'abanyerondo ubwo ngubwo ntiyagarukira naho ngaho ankoraho nakavuye mu nzu asiga amenaguyemo n'ibintu bimwe siye ko byahongotse n'ibyo byamenetse ku buryo mbimurega agerageza no kumfatira icyuma nacyo ku kagari baragifotoye baragifite uyu urashera avuga ko nyuma yo kwibwa ibyo byose yagerageje kubibwira ubuyobozi bw'inzego zibanze ariko ngo zikamuhahana ndetse ubu ngakaba ari kuraraho bwije ageze nubwo asa n'utabivugaho rumwe na bamwe mu baturanyi be uriya mugabo yataza kuntesha umutwe yitwaje ko ari umunyerondo ntago mba naribwe kugeza hano kuko kuva yatangira kunsereza nta mutekano na mukiyandagira nibwe ibintu byanje byinshi nibwe igikapu cyari kirimo imyenda naye nakuye mu Bugande nubundi akomeza angezaho ikibazo cyo gusiga afasha ibintu by'abandi akabitaho ngaho akeneye ngewe yampungabanyirije umutekano nk'umuntu wushinzwe bye twebwe ntago tubize ibyo bapfa ni izo gahunda zabo bafitanye ku ruhande ntago tuzise njye navuga ibyo nabonye ntago ntabivuga hano twese twarahungabanye kubera yuko abavuga ati abantu bo muri kiriya gipangu nibo banyiba njye ntago numvikanye nabo ubwo se urumva twebwe urumva umuntu mubana mutumvikanye wowe urumva mwaba mubanye neza niyo mpamvu ashingiye ku ngaruka biri kumugiraho yifuza ko ababifite mu nshingano babaza Pascal ibyiriho hotel ari kumukorera rigahagarara bityo nibyo yibwe bikaba byagaruzwa arangije aratangira ati rero kugira ngo wange kunkemurira ikibazo ashaka kumfata ngo ansome ndabwa nti njye ntago njya nsomana nabaho ati ngaho rero icaraho ngati nkugurira icyo kunywa njye ndashaka ibintu byanjye byari biri muri mari nari mfite imyenda myinshi yuzuye mari harimo n'iyo umukobwa wanjye Jani barateruye abanifuzwa rero ko nanjye nabona ubuvugizi ku buzima bwanjye kuko hano nahagwa pe umuvugizi w'umujyi wa Kigali Emma Claudine Ntirenganya yagiriye inama uyu mubyeyi yo gukomeza kwiyambaza inzego z'ubugenzacyaha icyakora navuga ko akwiye ubugenzuzi kuri uyu mukuru w'irondo yaba yarahohoteye uyu muturage akabiryozwa ngo kuko nyuma y'izo nshingano nawe ari umuntu anibutsa ko ntawe ukwiye kwitwaza icyo ari cyo ngahutaza abandi bose abo ngabo barakurikiranwa abanyarwanda nabo ni abanyarwanda mbere yuko abanyarwanda ni abaturage nk'abandi bose ufite icyo ari kubangamiraho mugenzi we ubundi aba agomba kubiregerwa mu mategeko icyo namubwira rero umuturage ni uko atagomba kwemera akarengane kandi bishinzwe na kane ribu cyangwa se ajye kuri Isange One Stop Center ajyane ikirego cye hanyuma igitangaje kurushaho ngo nuko nyuma y'uko waserashera hunze muri aka gace yarasanzwe akodishamo yakomeje kujya hamagarwa na Pascal amusaba ko bahura akamurangiraho ibyo yibwe biri ariko bahura akamusaba ko babanza kuryamana aho kumubwira ibyo yamuhamagariye uyu mubyeyi w'imyaka 42 afite abana batandatu ariko kuri ubu ari kubana na batatu gusa Irwa Isengwe TV1 mu mujyi wa Kigali barakoze cyane abanyamakuru bagenzi banje bafatanyije mwe kugira ngo aya makuru agende neza mwakoze namwe kubana natwe mukomeze kugira ibihe byiza kandi mutangire weekend neza njye mwabanyindi pisa gahozo.